Muraho neza hamwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ino mwanya tugiye kubagezaho amakuru na amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Ikaze makuru ku buryo burambuye. Urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyampuzamahanga ndetse n'ibyambukiranye imipaka uruherereye mu karere ka Nyanza rwakomeje kuburanisha urubanza Paul Rusesabagina, Nsabimana Kariste Sankara na Nsengimana Helman ndetse n'abandi 18 baregwamo ibyaha bifitanye isano n'ibikorwa by'iterabwoba bakekwaho. Gatera Gashaba na wunganira Paul Rusesabagina yandikiye urukiko amenyesha ko ataboneka mu rukiko kubera urundi rubanza ngo afite mu mujyi wa Arusha mu gihugu cya Tanzania. Kuri uyu munsi Rusesabagina yunganiwe na Maitre Rudakemwa Felix. Rusesabagina yavuze ko inzitizi hafite ari uko yashimuswe. Ati ndi hano mu buryo bunyuranyije n'amategeko narashimuswe, ndashaka kubanza gusubizwa uburenganzira bwanjye mfungurwe. Rudakemwa yasabye urukiko ko rwategeka ko yafungurwa nta yindi nzitizi agasubira mu buzima bwe nk'uko bwari busanzwe. Yavuze ko Paul Rusesabagina yafatiwe Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ngo ariko hagezwa mu Rwanda nta visa. Yagize ati ni gute umuntu w'umubirigi yafashwe akazanwa mu Rwanda? Ati inkiko zo mubirigi zari zatangiye kumukurikirana ariko baca ruhinga nyuma bajya kumushimuta. Ati ko Rusesabagina yari afite adresi izwi kuki batakoresheje uburyo busanzwe kuko hari icyaha yari akurikiranyweho. Ati niba u Rwanda rwaramushakaga rwari kumusaba ububirigi cyangwa ibihugu byiyunze by'Abarabu agakorwa uburyo bwo kumwohereza. Paul Rusesabagina yasabye kurekurwa by'agateganyo. Maitre Rudakemwa yavuze ko buri gihe haba hagamijwe urubanza ruboneye ngo kandi ibyo ntibyashoboka umuntu atiteguye ngo abone icyo mugenzi we yasubije ku nzitizi yatanze. Yagize ati turasanga ari umutego. Ati mumbabarire kuri iryo jambo, ubwo ubushinjacyaha buvuga ko butangaza ko bwitegura kuburana akaburi iki ngo imyanzuro ishyirwe muri sisteme. Ati bagomba kubikora mbere abantu bakagera hano biri mu bucyo. Ubushinjacyaha bwavuze ko nta gihe bukeneye cyo kwitegura, aho umushinjacyaha mukuru wungirije Habyarimana Angelique yavuze ko mu iburanisha ryo kuwa 17 Werurwe 2021 ngo batanze umwanzuro mu ijoro ribanziriza iburanisha. Ati twe nta mwanya dukeneye wo kwiga kuri uwo mwanzuro, ubu tuvugana wageze muri sisteme. Bwavuze ko ihame ryo kuringanira kw'ababuranyi ngo ahani n'uregwa ariwe wibandwaho. Paul Rusesabagina yabwiye urukiko ko bemera kwakira igihe bahabwa cyo gusuzuma iyo myanzuro, aho Maitre Rudakemwa umuburanira yagize ati ntabwo tuzi ibikubiye muri uwo mwanzuro, igihe dusaba kirajyana na gahunda yanjye. Ati mudushyize kuwa gatanu w'icyumweru gitaha twaba twiteguye kuburana tugatanga ibisobanuro ku nzitizi zatanzwe. Sankara yavuze ko Rusesabagina hameze nka wa munyeshuri utinya ibizamini, aho yagize ati Rusesabagina n'abamwunganira bameze nka ba banyeshuri batinya ibizamini, buri gihe iyo hari interrogation bavuga ati muyimure muyimure. Ati ndabishingira kuko babasabye ubushinjacyaha umwanya. Maitre Nkundabarashi Moyize we yavuze ko hamaze kuba amaburanisha atatu ngo haburana gusa Paul Rusesabagina. Yagize ati dushobora kuzarangiza uru rubanza mu mwaka w'2024. Nyakubahwa Perezida, hakwiye gushyirwaho ingengabihe y'uburyo iburanisha rizagenda. Ati ibyo bidakozwe buri wese hano afite ibindi akora. Ababuranira kandi abaregera indishyi nabo basabye ko urubanza rwihutishwa, aho umwe wunganira abaregera indishyi yavuze ko bisa nk'aho umwe mu baburanyi ngo asa n'usumba abandi baburanyi. Yagize ati ni uburenganzira bwe, ariko se uburenganzira bwe bwakandamiza ubw'abandi? Kuri ubu urubanza rurakomeje. Mu yandi makuru twabateguriye, munyemerere twerekeze mu ntara y'Amajyepfo, aho habiga muri lise de Ruhango Ikirezi ibavuga ko hari umuturage ngo ugituye hagati mu bice bibiri bigize iri shuri ngo ndetse bikabangamira imyigire y'abanyeshuri.
Rwemayire Herekeraho Pierre uyu uhagarariye iri shuri yatangarije BTN TV ko ngo bananijwe bikomeye n'uyu muturage kuva mu mwaka w'2013 ngaho bimuye abandi we akinangira. Naho ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwavuze ko bugiye kumvikanisha izi mpande zombi. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Mahoro Samson. Abanyeshuri biga mu kigo cya Lisede Ruhango giherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango bavuga ko ngo kuba hari urugo rw'umuturage ruherereye hagati mu kigo cyabo bibangamira cyane imibereho yabo ndetse n'imyigire yabo. Ubwo BTN TV yaganirizaga bamwe muri aba banyeshuri batubwiye ko ngo mu rugendo bakora bava mu gice kimwe cy'ikigo bajya mu kindi ngo uru rugendo rubatera ibibazo, dore ko ngo rimwe na rimwe yari mu mvura banyagirwa yewe ngo bikanabangamira umutekano wabo mu gihe cy'ijoro. Imbogamizi dufite muri iki kigo twe nk'abanyeshuri amasomo agenda neza, ariko bitewe n'umuturage utuye hagati y'ikigo cyacu nyine n'amahome aratubangamira, kubera ko nk'iyo tuje ku ishuri imvura iri kugwa. Ikibazo dufite ni ukuva hano ariya kuri home tuza hano muri se biratugora cyane, kubera uriya mukecuru uri hagati bitubangamira mu gihe cyo kwiga nko mu gihe cy'imvura cyane cyane. Abanyeshuri bavuga ko ngo uyu muturage ngaramutse yimutse byakoroha guhuza ikigo, kuko ngo kuba hari abagiye bimuka byatumye ikigo cyabo gisa nk'icyegeranye, ariko ngo uyu muturage usigayemo hagati akaba atatumye ikigo cyabo cyegerana. Basaba ubuyobozi bw'ishuri kuba bwakumvikana n'uyu muturage maze akimura. Ikintu twasaba ubuyobozi bw'ikigo ni uko bashaka uburyo yavamo noneho bagahuza ikigo naho amahome ari noneho agasakarwa, kugira ngo mu mbogamizi yo kuba twarangara cyangwa tukanyagirwa iveho. Twasaba kugira ngo begerane n'uwo muturage noneho bashaka uburyo ki yavamo, kugira ngo aho amashuri ari naho amahome ari byihuze, kugira ngo tujye tubona uburyo bwo mukecuru n'ikigo bakumvikana bagahuza ikigo, kuko nyine kuza hano duciye ku muhanda biratugora. Abaturage bagiye bimuka baragenda hasigaramo umuntu umwe. Uwo muturage abanze kuvamo atuma duca mu muhanda tukagera, cyangwa twava kwiga tugiye kuri home. Ibyo rero bigasanga biradutingije nk'abanyeshuri, igihe cyacu kiragiye rimwe na rimwe ugasanga turanakeshwe. Icyo dusaba ubuyobozi bw'ishuri ni uko bwakwicarana n'umuturage bakaganira bakareba icyakorwa, cyangwa bakitabaza inzego zibishinzwe bakabiganiraho, inzego za leta bakabiganiraho, ku buryo ikigo cyakubakwa kigahuzwa abanyeshuri bakajya bava kwiga bakapasinga direct bajya kuri home. BTN TV gana n'umuyobozi ushinzwe ubutegetsi mu muryango peje rwa washinze iri shuri Rwemayirerekeraho Pierre Caraveri yatubwiye ko ngo bakoze ibishoboka byose bimura abaturage bagera kuri 17 bari batuye hafi y'iri shuri, ariko ngo yabaye ingora abahizi kumvikana n'umuturage witwa Mukamazima Antoinette. Uyu muyobozi avuga ko kandi ngo iki kibazo kimaze imyaka irenga 8 cyaranze gukemuka, agasaba inzego z'ubuyobozi kubumvikanisha kugira ngo uburenganzira bw'abanyeshuri abereye umuyobozi bwubahirizwe. Iri shuri ryimuye abaturage 17 kuva ryashingwa, hasigayemo abaturage batatu, babiri muri bo nta kibazo baduteje cyane, umwe muri bo niwe utuma abana batagera muri interina bavuye mu ishuri. Ntabwo navuga ngo iki ishuri ryavuze ngo rimwimure. Twandikiye ubuyobozi kuva mu mwaka w'2013, hashize imyaka 8, ariko komite nyobozi nshya y'akarere iriho twarabikibashyikirije, tubereka yuko twiteguye kwimura uyu muturage. Umuyobozi yashyizeho ekipe ivuye mu karere igizwe n'umujyanama ku mutegeyobozi ushinzwe kubona guverinanse ndetse n'ushinzwe ubutaka, baraje baganira natwe nawe baganira nawe. Gusa umunsi wo kugira ngo duhurire ku karere twumvikane ku buryo yakwimurwa ntabwo yabonetse. Yabwiye timu yashyizweho yuko
abana be batabonetse. Umuyobozi ushinzwe ubukungu mu karere ka Ruhango Rusibura na Jean Marie Vianagana na BTN TV yatubwiye ko ngo ubuyobozi bw'ishuri bwabagejeje iki kibazo, ndetse ngo bagerageje kuvugana n'uyu muturage ngo igisigaye no kwimuturage ngabona uburyo abana be bahereye mu mujyi wa Kigali bamugeraho, maze ubuyobozi bw'akarere bukabasha kumvikanisha impande zombi. Yijeje BTN TV ko ngo bitarenze icyumweru gitaha bazaba bamaze kumvikanisha impande zombi. By'ukuri iriya shuri riri hariya rya Lycée de Ruhango, abayobozi bacu batugejejeho ikibazo cy'uko bagiye batanga ingurane ku baturage bahakikije bakabyumvikana, baza kugera ku muturage witwa Mukamazi Impaka Antoinette, ntibumvikana ibijyanye n'ingurane agomba guhabwa kuko ntabwo ari akarere kagomba kuyimuha, n'iryo shuri rigomba kuyimuha. Icyabayeho rero banamaze kunanirwa kumvikana, bagejeje ikibazo ku karere batubwira ibikorwa remezo bashaka kuhashyira bifasha abanyeshuri kugira ngo abanyeshuri bo kuzajya baca mu rugo rw'umuturage kuko bafite amacumbi hafi yaho. Tugerageza guhuza umuturage n'ikigo cy'ishuri kugira ngo babyumvikaneho, umuturage turamuganiriza kandi n'ikigo cy'ishuri turakiganiriza twumvikana ko bagira ibyo bumvikanaho bakamwishyura. Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana ibibazo hagati y'abaturage ndetse n'abikorera ku giti cyabo bifuza kubimura ngo bashyire ibikorwa remezo aho bari batuye, rimwe na rimwe abaturage bakinangira cyangwa se bakabananiza kuko baba bazi neza ko babangamiye ibyo bikorwa remezo, kandi nta yandi mahitamo ababa bashaka kubimura baba bafitiye. Ni BTN TV ku kigo cya Lycée de Ruhango, njye ndi Mahoro Samson, ndi mu karere ka Ruhango. Arakoze mugenzi wacu Umahoro Samson. Muyandi makuru twabateguriye, umuryango w'uwitwa Uwamahoro Nusra urasaba ubufasha bwo kujya kuvuza uyu mwana mu mahanga aho yarwaye indwara y'umutima, kuruhuka aba warabyimbye none akaba atabasha no kugera ku ishuri. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Ibarusha Impuhwe. Bihoye iki Kevin Christian? Nitwa Uwizeyimana Alphonsine. Uyu mwana arwaye indwara y'umutima, arabyimba agahera umwuka cyane, ntabashe kuba yarya, ntabashe kuba yakwicara, ntabashe kuba yaryama, karara yegamye ku nzu. Twabimenye mu kwezi kwa gatanu muri 2019. Uwizeyimana Alphonsine ni umubyeyi w'Uwamahoro Nusra, umwana w'imyaka 17 y'amavuko. Kuri ubu hagaritse amashuri ye kubera ikibazo cyo kuba hari igihe ajya agira ikibazo umutima we ukabyimba bikagira ingaruka ku bice bitandukanye by'umubiri. Akaba yabwiye BTN TV ko nyuma yo gusanga ibitaro byitiriwe umwami Faisal nta bushobozi bifite byo kuvura uyu mwana, byamubwiye ko agomba kujya kuvurizwa mu mahanga. Yabibwira ko nta bushobozi afite bikamwemerera kumuvuza, ariko wagasabwa ibindi byose nkenerwa bifite agaciro kasaga miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ari wahera asaba bagira neza kubafasha kuko nta bushobozi bo bifitemo nk'umuryango. Tumaze kubimenya ntago ari gihe wabimenye, byamenywe n'abaganga yararembye, abaganga birukoma banyohereje kumucisha mu cyuma Kacyiru, umutima nibo babibonye ko wabyembye. Ubwo rero igisubizo ngisubizayo, maze kugisubizayo banyohereza CHK. Kuri CHK bagomba bamukurikirana, hanyuma rero batubwira yuko uno mwana bo batashobora kumuvura akeneye kuvurirwa hanze. Ubwo rero nibwo baduhaga transfer yo kujya Faisal. Faisal baramusuzuma basanga nabo batabasha kumushobora, ariko uko kujya hanze akaba nta bushobozi dufite bwo kujya hanze. Turabibatekerereza, tugira amahirwe baradufasha, batwemerera ko umwana bazamuvuza natwe tukishakira iby'amatike n'amacumbi no kurya, bikaba byahagarara miliyoni enye. Akaba nta bushobozi dufite. N'umutware wanjye ni umurwayi w'umutima, akaba arwaye diyabete, mbega akaba nta kintu ashoboye gukora, nta kazi ashoboye gukora, ahora arembye. N'ubu ngubu Musanze yagiye gushaka imiti, bamwandikiye yaburaga. Ikintu nifuzaga nk'umuntu ufite umutima w'impuhwe wo kuba yafasha uno mwana, yagira icyo yamufashisha, hanyuma akazabasha kuvurwa iriya ndwara agakira agasubira mu ishuri, kuko yarigaga yigaga mu wa mbere secondaire niho yari ageze, kuko ntabwo yashoboraga kwicara
yaricaraga umugongo kamurya akagira isereri agahora yitura hasi buri gihe. Uwamahoro Nusra twasanze yicaye mu rugo mu gihe abandi bana bagiye ku ishuri yabwiye BTN TV uko ajya yiyumvi yagize iki kibazo, nawe akaba yunze mu ry'umubyeyi we aho yagize ati uwagira ubushobozi n'umutima w'imuwe yadufasha nkareba ko nakongera kuba muzima ngasubira kwiga. Kwa Uwamahoro Nusra haba ndwaye umutima. Umutima wambujije kujya mu ishuri, kwiga birananira, kwicara nakicara umugongo kandya, nakicara umwanya munini mu nda kandya, nkazunga isereri, simbashe kuba nakwiga. Hashira nk'iminota 30 ngo banduze isereri, abandi bakiga, bye bikananira. Ntawe ndi kujya ku ishuri byananiye, niyo nzamutse urugendo rurerure, mpita nanirwa nkicara, ugasanga ngeze ku ishuri ninze, ugasanga sinkomeje amasomo nk'abandi. Umutima urandya cyane. Umva meze nk'umuntu ufite ubwoba ukandya nkahera umwuka simbashe kuvuga simbashe kurya no kwicara bikananira no kuryama ku buryo nta buryo nakora. Ndifuza kuba umuntu wese ufite umutima w'urukundo yamfasha nkabasha kuvurwa nanjye ngasubira mu ishuri nkabasha kwiga. Tuyizere Tade n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi ku murongo wa telefone avugana na BTN TV yavuze ko nubwo mu bushobozi bw'akarere haba nta bushobozi burimo ngo uyu mwana abe ikibazo cye cyakemurwa, ariko bagomba kugira icyo bakora bafatanije n'abafatanyabikorwa kuko uyu ari umuturage wabo. Mu by'ukuri nk'uko bivuga ni ubuvugizi kandi twafatanya kuko kwivuza hanze birahenze cyane. Yenda n'amafaranga yo gufasha batishoboye mu karere ushobora no gusanga izo miliyoni enye zishobora gukavaringa akarere kose. Ubwo biba bisaba nyine ko ahabwa ubufasha bwihariye. Ntatekereza ko ku karere twabubona, ariko buryo byanyuze mu itangazamakuru hari ubwo n'abantu b'impuhwe abafatanyabikorwa batandukanye bashobora kuvuga batari ku muntu twamugoboka. Natwe umuturage wacu tuba tugomba kumureberera kugeza kuri ubu. Uyu muryango nubwo ubushobozi butaraboneka bagenda bashaka ibyangombwa buhoro buhoro, kuko kugeza ubu bamaze kubona ibyangombwa by'inzira birimo pasiporo. Aho ubushobozi nibuboneka uyu mwana azaherekezwa na Senkurunziza Idrissa, uwashaka kubafasha akaba yacisha inkunga kuri nimero ya telefone 0785 93 682 88. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Arakoze mugenzi wacu Ibarushimwe biho iki Kevin Christian. Uyandi makuru yiriwe urwego rw'igihugu ngenzamikorere RURA rwatangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli, aho igiciro cya essence cyongerewe amafaranga 101 ndetse biratangira kubahirizwa guhera kuri uyu wa gatanu tariki ya gatanu werurwe 2021. RURA yatangaje ku giciro cya essence Kigali kitagomba kurenga amafaranga y'u Rwanda 188 kuri litiro, naho igiciro cya mazuti Kigali kitagomba kurenga amafaranga y'u Rwanda 1058 kuri litiro. Ibiciro byiyongereye 10% bitewe ahanini n'uko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ku isoko mpuzamahanga nabyo byiyongereye ku buryo bukabije, aho igiciro cya essence cyiyongereyeho 30%, naho icya mazutu cyo kikiyongereyeho 26% ku isoko mpuzamahanga. RURA yaherukaga gutangaza ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli muri Mutarama 2021, aho igiciro cya essence cyari kiri ku mafaranga 987, naho icya mazutu ari 962. Mu yandi makuru twabateguriye, reka twerekeze mu karere ka Kicukiro, aho ni mu mujyi wa Kigali, aho abaturiye ndetse n'abakoresha ikiraro giherereye mu mudugudu wa Kigabiro mu kagari ka Niboyi, aho n'ubundi ni mu murenge wa Niboyi, bavuga ko ngo iki kiraro kimaze igihe kingana n'imyaka 2 kidakorwa, bikaba bibabangamiye kuko hadasiba kugwamo za moto ndetse n'abanyeshuri. Abaturage bakaba basaba ko ubuyobozi bwakwihutira kugikemura. Iyi nkuru ku buryo burambuye Indahiro Valence Papi haracyayikurikirana, mukaba muza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Tukiri hano kandi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Nyarugenge ahazwi nka Rwampara, umugabo ku munsi w'ejo kuwa kane yasohokanye n'umugore we bageze aho banyweraga,
umugore haryamana n'undi mugabo bumvikanye ibihumbi bine ngo ari karayamwima nibaye mwishuye rero baranamwibye ibi byateje imvururu kuko n'umugabo we ngo yaje kubafata reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Kevin Christian Ahagana kwisa kumiza mango nibwo iki kibazo cyabaye ubwo witwishimwe Richard yajyanaga n'umufasha wo gufata gacupa kwa Karoli nyuma bikarangira umugore we aryamanye n'uwitwa Mike ntanamwishyure ayo bavuganye ndetse ahubwo akanamwiba kuko ubwo BTN TV twageraga twasanzwe uyu mugore yambaye inkweto z'uwo Mike baryamanye ishimwe Richard akaba yatangaje uko byagenze Je nitwishimwe Richard ni mu kagari kagatare umudugudu w'inyambo akagari ka Rwamara Je ndikwe n'umugore wanjye njewe navuye navanye kacyo njewe Aja kungura amacupa abiri angura amacupa abiri ndamubwira ngo urinjye gatatu arabyanga abyanze ndaza nsose ngiye kunyara maze kunyara kwa Karoli mbetatoka njya ku muntu wogosha bita Karoli sose nate wa mbebe wanjye aramati ajyanye na Mike giye musangana na Mike hamwe Mike na Oboji na Nzinzi none mbabwiye bebe Mike nari biryiwe na Nzinzi na Oboji nate aba navana imwe nakibazo nibwo bajyanye njyewe none njyewe subiraye kwa Karoli mitamara micupa mitandi kubita seka mbanda sotse bati nje kanje kura mbebi wanje kwa Mike nje kwa Mike nuza uri abarambiye rikiriki aho ati anyuza hano bebi wawe je ni muri kwa Mike mbana mo ati nari tujeze kwa njeze kwa Mike sanga bebi ari guserera sanze bebi ari guserera mbana mo ati bimeze gute inkweto zanye kutazambaye vipi aho ati nzize mo ara mu gipango namo ati Mike nuziganya wa muri gipango mitanurira kwa Mike ngeze kwa Mike nzinza araza bari bari kumwe arafungura akuramo inkweto abarazimaye mu kuzima njemba ndamuga ati VIP kutama inkweto z'umugore wanjye kanzi kuzane abarazimaye mu kuzima ndamuga ati baby wanjye afite 900 ari kumenye kanze kungurira icupa rya gatatu imeze bite kutama amafaranga yanjye kandi uyamwatse imeze bite nzinza arambwa ati ni Mike yajyanye Uko ati ni Mike yajyanye Mike ngiye kumukomangira ari mu nzu yanga gufungura Mike ushinzwe umutekano Rike Rages yakuyemo inkweto akazita kwa Mike mpamvu yakuyemo inkweto urumva yagiye kumuha imashini urumva ukuntu imeze imashini ni iki none mukuye imashini mukuye imashini umutipe yanga kuba amafaranga reka Mike nagaruga mbere afashe imashini nanubwo ari n'ubwa mbere yaba afashe imashini akanga kwishyura izamukunda Aisha warongowe nawe yabwiye BTN TV uko byamugendekeye dore ko yari yemerewe ko ari buze guhabwa amafaranga ibihumbi bine yari yakubwiye ko kwishyura angana yambwiye ko nyishyura ibihumbi bine n'amatura abiri hanyuma musoje ntiyaya guhara na kwiye hanyuma 15 he none njyewe nanze imashini barananuburira genze gute urumva ushaka kumenya amakuru twebwe njyewe ngeze mu nzu urumva nimara kugera mu nzu yande mu nzu ya Mike nimara kugeramo tipara yikorera ibye yewana timara kubigeraho nyine yohereza undi mutipe azaransohora arabyibagiwe se akimara gusohora se urumva ari ikindi wakora 15 na telefone banywemo mirikadi na batiri byose nta kimwe mfite niwe nawe wasanga na onurayini nambaye isume waroga se bigeze ko nabonye muri kugenda nta sume wambaye uvuga ati n'inkweto zanjye barazijyanye tereka agenda nsanze umbeshya se Bamwe mu baturanyi nababonye uko ibi byagenze babwiye BTN TV ko niba bari bavuganye igiciro yarakwiye kwishyurwa iki kibazo kigakemuka dore kubwo twari duhari wabonaga intambara yabaye ndende nyine bagomba kumvikana bakagikemura ko ninda ihongwa nimba bumvikanye amafaranga bakayamuha ku neza akagenda nyine nimba baryamanye nibayamuhe yigendere na kurongora umuntu ngo umusohorera aho ngaho n'amafaranga mwavuganye umuhanzi yamuha amafaranga yakigendera njyewe nari ndi hano n'abana sibyo ndi hano n'abana numva uyu mukobwa ari gutera hano amabuye ari gutera amabuye
ndazunguruka ndamuhamagara ndamubwira se kubera icyo uri gutera amabuye ndamubwira reka gutera amabuye ahubwo ikibazo gikemuke neza nibwo haje uwisibo n'umutekano yarari hano inyuma mu mbuga ndamubwira ese mwapfuye iki arangije tavuga ngiye hano hari abatipe bagiyemo baramfata twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu ndetse n'ubw'akagari gusa inshuro zose twabashatse ku murongo wa telefone n'ibyadukundiye kugira ngo tumenye icyo bagiye gukora kugira ngo iki kibazo bagihoshe gusa aba bose uko baganiraga na BTN TV wabonaga gatama batari banafashe kamwe kuko wabonaga ko bari bamaze kuba mu bizunga ibyagaragaraga yuko agatama kabayobotse gusa muri aka gace bakaba batangaza ko umutekano utifashe neza bitewe n'uko ngo utubari tumwe na tumwe tugenda dukora ikindi kandi ugasanga ngo na bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze baba bari kumwe n'aba baturage bari kumwe ibarushimwe bihoshye Kevin Christian BTN TV I Kigali bara muri iki cyumba yo bazanye umugore wanje baramusambanye bamaze kumusambanya batwara inkweto ziwe ukunda bisigaye twavuye mu rugo asigaye ibihumbi icumi angura amacupa abiri y'urwagwa iyo amafaranga inote y'igihumbi asigara ibihumbi icyenda ubwiye ngurira inzoga y'amafaranga ya 500 Mbonye urimo uravugana na Mike arimo imbere aho ngaho arimo ari mu imbere arimo ari mu imbere Mike yaje gufungura Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze uyihayire muri iturize ubeho shop Iryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, rinjete, amabase meze yo kunwogerizamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Turashize papa Sam. Mama Sam, n'ukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya sante. N'ukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 962 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko harebana na REG ishami rya Remera.
Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Senegal. Ku munsi w'ejo kuwa kane i Dakar habaye imirwano hagati y'abanyeshuri bo muri kaminuza Cheikh Anta Diop ndetse n'abashinzwe umutekano nyuma y'ifatwa ry'umuyobozi mukuru w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Senegal Ousmane Sonko yugomba kuburanishwa kuri uyu wa gatanu ku byaha byo gufata ku ngufu akekwaho. Abanyeshuri bagaragaye bashyiraho bariyeri no gutera ibisasu abapolisi mu mvururu bitabira kurasa gaze ndetse n'ubundi bwoko bw'amasasu atica. Ni ku munsi wa kabiri kandi wikurikiranya mu myigaragambyo mu mijyi itandukanye ya Senegal ngo mu rwego rwo gushyigikira Sonko ndetse no kwamagana guverinoma ya Perezida Macky Sall. Ibitangazamakuru byaho bivuga ko byibuze umuntu umwe ngo yapfuye mu mirwano y'ejo kuwa kane ni mu karere ka Casamance. Sonko yari ari ku mwanya wa gatatu mu matora y'umukuru w'igihugu ya Senegal mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda kandi atangaza ko azongera guhatanira amatora ateganyijwe muri Senegal mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Naho polisi y'Ubushinwa na polisi y'Afurika y'Epfo zafashe doze zibarirwa mu bihumbi z'inkingo mpimbano za COVID-19 ndetse zita muri yombi abakoraga izi nkingo mpimbano. Mu Bushinwa polisi yataye muri yombi abantu 80 ku ruganda bivugwa ko ngo rukora inkingo mpimbano ahasanzwe doze zitari munsi y'ibihumbi bitatu. Naho Abashinwa batatu n'umuntu umwe ukomoka mu gihugu cya Zambia bafungiwe mu nzu y'ububiko mu ntara ya Gauteng muri Afurika y'Epfo ahasanzwe amacupa yo mu birahure harimo dozi 2400. Interpol ifite icyicaro mu Bufaransa, iyi ituma haba ubufatanye bwa polisi ku isi mu guhashya ibyaha. Yavuze ko irimo kwakira andi makuru avuga ku matsinda akora inkingo mpimbano za COVID-19. Ubwo Interpol yatangazaga isenywa ry'iryo tsinda rikekwaho gukora inkingo mpimbano za COVID-19, yavuze ko nta nkingo zemewe za COVID-19 kuri ubu zicuruzwa ku mbuga za internet. Interpol yongeye iti urukingo urwo rwose rwamamazwa ku mbuga za internet ntabwo ruzaba rwemewe n'amategeko, ntabwo ruzaba rwarageragejwe kandi rushobora no gushyira ubuzima mu kaga. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha saa kumi n'ebyiri z'umugoroba ndetse ku isaha saa tatu hari amakuru ku buryo burambuye, ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.